稣你为受的压住你有推过的力量一米八八路你别卡图苏珊娜西murahawe mwese bakunzi ba kwizera Yesu TV ndetse nabandi mwese mumurikiye Imana bahu mugisha ndabashuhuje Yesu ashimwe muraho Kristo yeza kuzwe buri muntu nindamukanyo yumva yiyakiramo ndamushuhuje mbere yuko rero dutangira kwiga na ijambo ry'Imana Munyemerere tubanze twakira Imana iduhaye amahirwe kugira ngo tubashe kuza kuvugana n'abantu bayo yaremye munyemerere dusenge Uwiteka Mana yacu tuguhaye icyubahiro uri Imana ishobora byose hejuru yawe nta yindi Mana tugushimiye kugira neza kwawe tugushimiye Imana y'ubuntu waduhaye tugushimiye Imana y'ubuzima waduhaye uhabwe icyubahiro izina ryawe rikirwe hejuru kano kanya mwami tugiye gutambutsa ijambo ryawe turakwinginze kugira ngo ubashe kumanukira kubana natwe uhure n'umuntu kugitike ugire ubugingo bw'umuntu uhembura ugire ubugingo bw'umuntu kiza ugire ubugingo bw'umuntu umenyesha ukuri nk'uko ijambo rya ritubwira neza ngo nimumara kumenya ukuri ukuri kuzabatura kandi muzaba batutse rwose Uwiteka Mana yacu ngwino uhure n'abantu bawe mu izina rya Yesu ntiwemere ko nsohora ijambo riturutse muri jye gusa ahubwo ijambo wateguye riturutse mu ijuru ijambo riri ku mutima wawe wifuza kubwira abantu bawe waremye reka riryo wemerera rice mu kanwa kanjye reka gushyira ku rurimi rwanjye ubashe kurigeza mu matwi y'abantu bari bwumve iri jambo dusenze twizeye rero mu izina ryera rya Yesu amen Imana ibahe umugisha nitwa Mukagatsinzi Florida ndakijijwe ndi umukristo ndi umuntu wagiriwe ubuntu wagiriwe icyizere n'Imana Imana ishima kundema ndi umuntu ndayishimiye Yero ni icyizere yatugiriye nkuko nawe yakikugiriye Imana yaturemye idufitiye icyizere iduhaye agaciro yashoboraga kuba yakurema uri inyamaswa yashoboraga kuba yandema n'ikindi kintu ariko yashimye kundema ndi umuntu urumva na agaciro yamaye ndetse nawe na agaciro yaguhaye Imana rero ibahe umugisha tugiye kwigana ijambo rifite umutwe ugira uti impamvu yo kuremwa kwawe impamvu yo kuremwa kwawe muvandimwe umurikiye ndakubwira nanjye nibwira hari impamvu Imana yakuremye uri umuntu ntikureme uri ikindi kintu Imana mu butatu bwayo Imana mu cyubahiro cyayo Imana mu gukomera kwayo Imana mu rukundo rwayo rwinshi yaricaye itekereza ikiremwa yakwiremera hanyuma ikagaragarira muri cyo irangije ikugirira icyizere nanjye ngirira icyizere iturema turi abantu kubw'umugambi wayo kubw'impamvu ya mbere yayo kugira ngo tugaragaze ishusho yayo mu isi Imana mu bumana bwayo mu mbaraga zayo mu butware bwayo yicariye mu ijuru ikaba iboneka mu isi igaragariye muri wowe nanjye Imana rero iduhana umugisha tugiye kumvana iryo jambo kandi Imana iguha umugisha ndagira ngo mwene data mubwire ngo kubaho kwawe ntago byatunguye Imana Imana wowe ubwawe inkomoko yawe ituruka ku Mana originalite yawe aho ukomoka aho uturutka neza hizewe ni mu bitekerezo by'Imana Imana yagutekerejeho Imana iravuga ngo reka nkureme kugira ngo mbashe kujya ngenda ku isi ngendera muri wowe ako ni agaciro Imana yaguhaye reka dusome ijambo ry'Imana tubona mu itangiriro ibice byaho igice cyaho cya mbere n'umurongo waho wa 26 haravuga ngo Imana iravuga iti tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe mwene data ndagira ngo nkubwire ngo Imana kugira ngo ikureme umugambi wayo cyangwa se intego ya mbere Imana yakuremye kugira ngo ishusho yayo ibe igaragarira muri wowe iyo niyo mpamvu ya mbere Imana yakuremye uri umuntu umurongo waho wa kabiri haravuga ngo igice cya mbere umurongo wa 26 haratubwiye ngo Imana iravuga ngo tureme umuntu
agira isho yacu ase natwe batware urumva muri uyu murongo harimo ingingo ebyiri harimo gusa n'Imana hakabamo no gutwara ravuga ngo batware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'inyoni zo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi cyose haleluya imana yakuremeye gusa nayo ikuremera no kuyobora isi umurongo wa 27 ravuga ngo imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo afite ishusho y'imana niko yamuremye umugore n'umugabo niko yabaremye haleluya Mwene data ndagira ngo ngubwire ngo kubaho kwawe imana nuko yagira ngo igaragarire muri wowe kandi nuko yagira ngo ari wowe uzajya uyobora isi ariko kugira ngo uyobore isi uyobore ibintu byose biri ku isi bigusaba kubanza gusa nayo kugira ngo ubashishwe kuyobora neza kugira ngo ubashishwe gukora neza inshingano imana yakuremeye gukora nuko ubanza gusa n'Imana reka dukomeze umurongo 28 haravuga ngo Imana ibaho umugisha Imana irababwira iti mwororoke mugwire isi mwimenyereze ibiyirimo mutware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere ni bintu byose bifite ubugingo byigenza ku isi haleluya Imana yaremye umuntu mu butware bwayo iramurema irangije imuha imubwira icyo agiye gukora irangije inamubwira ngo ujye mu isi wimenyereze ibirimo mwene data ndagira ngo umubwire ngo step ya mbere ugomba gutera nuko ugomba gusa n'Imana iya kabiri mu gutwara isi ariko urabanza ukimenyereza ibirimo si uguhisa uburenganzira ngo ibiri mu isi bikumenyere ni wowe kugenda ukimenyereza ibirimo hanyuma kugira ngo ubashe kumenya uko bivuga uko bikora uko bigenda imitwarize yabyo system yabyo kugira ngo uhabwe imbaraga zo kubiyobora ntago ari wowe kubiha uburenganzira ngo bize bimenyere ubuzima bwawe noneho bitangire bikuyobore imana yakuremeye kugaragaza ishusho yayo mu isi hose yakuremeye ubutware yakuremeye kuyobora isi yakuremeye kororoka ahamvuga rero kukororoka ntago kororoka bivuze kubyara abana benshi gusa ushobora kubabyara ufite ubushobozi bwo kubarera nta cyaha kibirimo ariko kororoka imana ivuga n'uburyo bwagutse wagwa ukwiye kororoka mu buryo bufatika mu buryo bwagutse ariko ukwiye kororoka no mu rubyaro rwawe iyo biba ari ukubyara abana benshi imana ntago iba yarafashe Aburahamu ngo muri we ari we ihitamo kugira ngo muri we abazamwizera bose abazizera Kristo bose ariho bazabonera isezerano kuko Aburahamu yabyaye Isaka Ishimayeli we yabyaye na ntabwo yari muri gahunda y'imana nuko gusa kubera gutinda kwisezerano Aburahamu wenda yiciriye inzira akaba yabona uwo mwana ariko muri gahunda y'Imana Imana yateganyije ko Aburahamu azabyara Isaka muri Isaka akaba ariyo nzira y'abizera bacamo haleluya mwene data ndagira ngo nkubwire ngo kororoka Imana itubwira kuko Imana yaremye rimwe gusa Imana yaremye Adamu na Eva irabarema ku mbaraga zayo ibageza ku kigero cy'ubukure aho bajya gutanga ubuzima ku isi uhereye Imana iyo mico gihe ntago yongeye kurema ahubwo imbaraga zo kurema yazibitse muri aba bantu yaremye iteganya generation cyangwa se iminyejana uko bizasimburana bizakomeza kubaho bigasimburana ariko muri uru rubyaro rwaturutse muri aba bantu rero iki Imana ibivuga bene data bankurikiye ababyeyi munkurikiye kororo kakwacu nuko ubyara umwana ukamwitaho ukamurera ukamuha uburere bwiza ukamutoza inzira agenderamo y'Imana ukayobora ubuzima bwe kugira ngo nawe azave mu ndi muntu ukomeye kandi nawe azasiga abandi muri gahunda y'Imana nuko Imana yavuze ngo yaremye umuntu kugira ngo ishusho yayo ikomeze kugaragara mu isi uko niko Imana yabiteguye uko ibinyejana bizasimburana niba Imana yarandemye
nanjye meze uku nguku ikeneye ko mu rukiryi rwanjye hazasigara undi muntu uzakomeza ku reflectinga image yanjye cyangwa se umiterere yanjye ariko Imana iri muri je rero mwene data ababyeyi mwe mumurikiye iyo utitaye ku mwana n'umuhe inzira agenderamo n'umube hafi n'umubyeyi uhari mu buryo bufatika no mu maranga mutima ye bituma umugambi w'Imana yateganyije yuko uzakomeza kuba reflected ku isi bisa naho birangiye mwene data ndagira ngo mbwire muri ubwo butware bwawe muri izo mbaraga zawe muri ubwo bwenge bwawe Imana yaguhaye urubyaro kugira ngo urwo rubyaro rwawe ruzasigare rugaragaza ubutware Imana yakuremanye bwari muri wowe nabo basigaraneho part nibura abantu bajye bavuga bati yo runaka koko ntakiri ku isi ariko nibura urubyaro rwe rurahari nubwo atagihari physically ariko aba yabyaye turababonamo isura ya se turababonamo imikorere ya se turababonamo ubutwari bwa nyina turababonamo ubutwari bw'ababyeyi bawo nuko duterura ubuzima buturimo tukabushyira mu bo twabyaye kugira ngo uko ibinyejana bikomeza gusimburana iyo shusho ikomeze ibe reflected rero Imana yo mwijuru ibahe umugisha reka dusome mu Befeso Abefeso ibice byaho bibiri umurongo wa 10 haravuga ngo kuko turabo reka turebe ishusho Imana yaturemeye kugaragaza iyariyo ushobora kuvuga uti se ishusho y'Imana ubundi ni iki reka turebe hano ngo mu Befeso kabiri 10 haravuga ngo kuko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu iyo Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo mwene data nakubwiye ngo impamvu yo kuremwa kwawe si ukugenda uko wishakiye impamvu yo kuremwa kwawe si ugukurikiza imitekerereze yawe nk'uko wumva ubishaka uwakuremye hari icyo yashakaga impamvu yo kuremwa kwawe nuko ugendera mu murimo myiza yo muri Kristo Yesu niyo Imana yakuremeye kugenderamo iyo ni nayo shusho y'Imana kuko ishusho y'Imana mu bwuzuye ni Kristo umwana w'Imana imirimo myiza yose siko ariyo dukwiye kugenderamo keretse imirimo myiza ibonerwa muri Kristo Yesu niyo mpamvu umugabo w'Imana Koronelio yubashe Imana yari umunyedini wubaha Imana yubaha Imana agira ubuntu bwinshi ibyo binezeza Imana Imana ahwirira bibona ariko ibona nubwo ari imirimo myiza ariko ari mu nzira idashobora gutuma ahura nawe kuko igihe Imana yaremaga Adamu na Eva ikabashyira mu ngobyi ya Edeni yabahaye amabwiriza Adamu ngo nguhaye inshingano yo guhingira uwo murima ndetse no kuwurinda Adamu rero yaje kurangara umwanzi yinjirira ubutware bwe amaze kwinjira ubutware bwe Imana kuko ntaguhishwa mu mafi ya ni munsi yajyaga izigaganira na Adamu na Eva bakagirana fellowship ije nk'uko bisanzwe isanga bagiye kwihisha ngo bumve imirindi y'Uwiteka bajya kwihisha Imana iravuga iti Adamu uri hehe Adamu burya Imana kumubaza ngo uri hehe yamuhaga amahirwe ngo irebe ko yakwihana ariko Adamu ntabwo yigeze yihana ahubwo aravuze ati umugore wamaye umugore nawe Imana ngo imubaze iti umugore Eva ni ibiki ati inzoka waremye mu yandi magambo Imana bayishyiraho ikibazo mwene data ahangaha navuga gutya n'uyu munsi wa none waba uri muca mu buzima nawe ukibaza ngo impamvu kubera iki bibimbaho ukitotomba ukibaza impamvu ndagira ngo nkubwire ngo mwene data ntago ukwiye kwibaza impamvu z'inzira uri mucamo n'ukwiye kwibaza impamvu z'ibibazo uri mucamo kuko iyakuremye yarakuremye igushakaho impamvu ya mbere yo kugaragaza ishusho yayo kandi akenshi kugira ngo ugaragaze ishusho y'Imana nuko bica mu biguhinyuza mwene data reka rero gutwara igihe witotomba wibaza impamvu y'ibyo ucamo kuko n'ubundi no kubaho kwawe ntago wari uzi kuzabaho wagiriye ubuntu ubona uriho n'ababyeyi bawe ntibari bazi ko bakugira bagiriye ubuntu babona baragufite iyo baza kuba ari bo babifite mu ruhare ari ababyeyi babifite mu ruhare uyu munsi wa none nitwaba tubona hari abantu babuze urubyaro
ariko kubera ko kubaho kwawe ari impamvu y'Imana yonyine kugira ngo izagaragarire muri wowe kugira ngo ubutwari bwawe buzabonekere muri wowe niyo mpamvu uriho kubaho kwawe rero ntago kwatunguye Imana ahubwo mu gihe uhuye n'ibiguhinyuza imbere y'Imana uyibwira uti mwami dore ndi hano ndakwinginze mushoboze gukora icyo wandemeye gukora kuko mwene data ndagira ngo nkubwire ngo nubwo turi ku isi ariko ntago tuzayihoraho hari igihe cyo kuvuka hari n'igihe cyo gusoza urugendo muri iyi si byanga byakunda muvandimwe umuntu wese uri ku isi afite deadline afite itariki ntarengwa atagomba kurenga akiri ku isi umunsi umwe buzacya ariko bwe kwira undi munsi buzira ariko bwe gucya rero muvandimwe warukwiye kwitera inkunga yo kubaho tugafatikanya tukitera inkunga yo kubaho tuduharanira gukora icyo Imana yaturemeye gukora kandi na kindi nuko Imana mu bumana bwayo mu mbaraga zayo bigaragarira muri twe umugambi w'Imana ku buzima bwawe kurema nuko yashakaga ko ibyateguye mu ijuru bikorwa icyarimwe no mu isi bikaba biragaragara biciye muri wowe nanjye kandi ibyo ngibyo nta bindi ahubwo ni imirimo yo myiza iri muri Kristo Yesu reka nsubire kuri Koronelio Imana imaze kunezerwa ibonye ibyiza akora ariko ibona inzira arimo ntabwo ariyo irangije imuramusanga imuyobora umukozi w'Imana ari busange akamufasha kwinjira mu nzira izatuma ahura n'Imana noneho Imana nayo irongera isanga uwo mukozi wayo iramwiyereka iramubwira iti Koronelio araje ariko umufashe kugira ngo abashe kwinjira mu murongo w'abasanga Imana mwene data ndagira ngo nkubwire ngo ishusho y'Imana mu bwuzuye ishusho y'Imana mu bwuzuye ni Imana ubwayo mu butatu bwayo kandi Imana ntiwayitandukanya n'ijambo ryayo ntiwayitandukanya n'umwana wayo umuntu amaze gucumura yakuwe mu masezerano ayo ni amakuru yose tuzi usoma icyo gice cya mbere cy'itangiriro ugasoma icya kabiri ugasoma n'icya gatatu ubonamo ayo makuru Nurera amaze gucumura yakuwe mu byasezeranijwe wa mwimerere yari afite warandujwe wa mwimerere yari afite ntago wakomeje kumera nk'ukuri batandukanyijwe n'Imana kubera ko umuntu yatandukanyijwe n'Imana kubera icyaha cyinjiye mu buzima bwe kandi Imana yacu irera Imana umuremyi wawe irera Imana yakuremye yakugiriye icyizere ikakurema uri umuntu irera rero itura hera irangije ibakura mu byasezeranijwe ariko kubw'urukundo rwayo rwinshi yakundaga umuntu kubw'umugambi w'Imana ku muntu ntago yemeye ko umuntu apfira mu byaha Imana ubwayo yihindura kamera ku muntu iraza ica mu muntu ibaho nk'uko umuntu abayeho ivuka nk'uko umuntu avuka kugira ngo igarure ubusabane bwayo hagati y'umuntu n'Imana mwene data ishusho y'Imana ukeneye kugaragaza n'ukwakira Kristo nk'umwami n'umukiza mu buzima bwawe kandi ukamwemerera agatwarira muri wowe ukamwemerera akakuyobora aho ujya ukamwemerera akakuyobora ibyo uvuga ukamwemerera akayobora imyumvire yawe ukamwemerera intekerezo zawe akaziyobora ukamwemerera akaganza muri wowe nibwo uzaba ushobora kugaragaza ishusho y'Imana kandi ni nayo nzira nziza yo kuzasanga umwami igihe uzaba ugeze mu gihe cyo gusoza urugendo rwawe ku isi mwene data rero impamvu ya mbere ndagira ngo umwanzi atayobya ibitekerezo byawe reka twitere inkunga yo kubaho tutemerera umwanzi kuyobya ibitekerezo byacu kuko kubaho kwacu ntitwari tuzi ko kuzabaho ntago twari tuzi ko ubwacu tuzavuka tumeze uku ntago twari tuzi ko twavukira mu miryango turimo ntitwari tuzi ko tuzaba mu gihugu turimo ntitwari tuzi ko kubaho kwacu kuzabaho ntago twari tuzi ya ubuzima bwacu ko bushobora kubaho iyaturemye rero igashima ko tuvuka turi abo turi bo igashima kuduha icyo gihugu twavukiyemo igashima kuduha ubwo bwoko twavukiyemo igashima kuduha iyo miryango twavukiyemo igashima kuducisha muri izo nzira turimo Imana yashakaga ko turiflectinga image yayo cyangwa se tuba nk'akagarura rumuri tuba nk'akagarura shusho yayo mu isi mwene data nakubwira ngo ibyo ukora byose ibyo utekereza
imyanzuro ufata ushingire urebe ko harimo umwanya w'Imana kuko niyo ngingo nyamukuru Imana yatumye kugirira icyizere ikakurema nuko yagira ngo muri wowe igaragariremo kandi yagushizeho kwifuta icyizere kuzayizanira inyungu usomye mu kuva 19 murongo wa 5 haravuga ngo ni munyumvira by'ukuri muzambera maronko ha none ni munyumvira by'ukuri mukitondera amategeko yanjye muzambera maronko mwene data ndagira ngo nkubwire ngo niba udahisemo kumvira Imana ngo witondera amategeko yayo uyibereye igihombo nicyo bivuze ariko wahitamo uyu munsi ukabwira Imana uti nshoboza kuko nta muntu wabyishoboza Imana yamanuka ikagushoboza kandi waba inyungu mu bwami bw'Imana Haleluya Imana yo mwijuru ibahe umugisha mwinshi Imana ibiteho nagira ngo mbibutse ngo ntago uriho gusa Imana yagushyizeho kugira ngo igaragarire muri wowe yagushyizeho kugira ngo ugaragaze imbaraga zayo n'ubutware bwayo mu buzima bw'isi mu buzima yagushyizeho kugira ngo umucyo wayo umurikire muri wowe ariko umurikire isi Imana yagushyizeho kugira ngo ube igikoresho cyangwa se ikiremwa igenderamo kugira ngo yibwirire isi ibyo ishaka kuyibwira ubwo buzima wabucamo ntiwongere kwitotomba ntiwongere kwibaza impamvu yabyo hari inzira yakugeneye gucamo undi muntu atacamo ni wowe ugomba kuyicamo kugira ngo aho hantu muri iyo nzira haboneke umucyo mwinshi kandi uwo mucyo wa Kristo umurikira muri wowe ishusho y'Imana mu bwuzuye ni Kristo umwana w'Imana mwemerera atwarire muri wowe ategekere muri wowe agukoresha iby'ubutwari kugira ngo n'igihe cyawe cyo gusoza ubuzima bwawe hano ku isi uzagende uri intwari utabereye iyakuremye ikigwari kandi ibyo wasize wubatse nabwo bizasigara byubakeka kuko ishusho y'Imana ntabwo isaza ntabwo ikurwaho ibyo rero by'ubutwari Imana yagushyizemo reka nawe ugira abandi ubiha kugira ngo n'igihe cyo gusoza urugendo rwawe bizasigare byibukwa bizasigare bikorwa babyeyi mwite ku rubyaro rwanyu mube hafi y'urubyaro mube hafi y'imiryango kugira ngo Imana ikomeze itwarire muri mwe ubuntu bw'Imana bukomeze kubana namwe Imana yo mu ijuru ibahe umugisha Shalom shalom Yesu niwe shuti yawe